Perezida Kagame yakuye gatabazi ku mwanya wa Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu. Ejo natori mu rukiko umugabo yavuganye amaranga mutima avuga icyo Minisitiri Gatabazi yamukoreye mu rukiko. Gatabazi yamvikanye mu kibazo cy'abampori iki nacyo kitigeze gisa nkaho gitanze ishusho. Mbese nawe ubaye umunyantege nke nkatwe. Bukeye batumeye. Umwaka yabayemo meya manda ye. Akarere ka Musanze kabaye akanyuma mu mihigo. Ubu niwe Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu. Nta kiza nabonye aho gusangira n'abagusanga agasembuye kamwe kuje cyangwa kandi gacurika icyaka mu misango rero abasangwa n'abashyitsi basanganize jini ya Moab vodka ya Moab Moab Mirano Energy itera imbaraga ikaba nziza cyane kuko ivanze na vodka ubahe na sangria frisante bazataha bashize inyota kandi bakuvuga imyato ntibihabwa ariko bari munsi y'imyaka 18 kandi si byiza ku bagore batwite ibi binyobwa byuje uburyohe n'ubuziranenge nge bikomoka mu bihugu by'Uburayi nyarubuga mu kwenga gasembuye tukabigezweho na New Hope wari nayituzanira n'izindi produits zatunyize za Moab byose murabisanga mu mujyi wa Kigali rwagati muri TDMIR imbere yo kwanda amage no mu yandi maduka hirya no hino mu Rwanda telefone ni 07/8/71/74/22 reka tubahe ikaze inshuti bakunze ibikiganiro cyacu muri studio zacu z'uyu munsi nyuma y'urugendo rurerure no munsi hari akazi ariko reka mbabwize ukuri ejo nzicara amaze kuruhuka kuko urumva uyu munsi reka mba nsome icyanditswe hari inkuru ejo nshaka kuzababwira ibintu byo mu isafuriya urumva fera beto n'amaturu novisi byose noneho nkabibegeranyiriza icyari duzeni cyangwa intumwa za Yesu 10 n'izi nebyiri bongeyeho abandi barindwi bongeye indi kipe imwe ya vore n'umusifuzi n'umusifuzi eh baba 10 n'iki ni 9 ariko ubwo hagataho na maneko w'umugi nagize ntambona w'urupa hasi ariko cyane maneko itisine kizigewe wamufunze none duranyigaranze uzi ikintu nabonye muri rubanze jo nzababwira nitonze harimo hari mbese harimo akantu ushobora kwibaza urumva kare nabivuzeho mu kiganiro ngo barimo kugikurikira barabyibuka harimo ibintu by'ukuntu harimo indonyi hakabamo agacupa ka Moab kashyizwe mu modoka ya hoteli nayo yongeye iragaruka ya hoteli none uko abona sibyo naho bakavuga ngo bashyize naho mu modoka ibintu byo mu modoka urabona hari hoteli urumva hakaba hari na anniversaire yari yabana biki impanga impinja imyaka ingahe ibiri ariko ibyo byo ndaje mbibabwire ngaho ibyo ndaje mbisubiremo ntabyo numvise hakaba iyo even nyine nshaka kwereka ukuntu ibyo bintu biba bishobora guhura bigahindukira kuko nta kuntu iyo kesi umuntu witwa Kabiza yagombaga kuyiburamo ari maneko w'umujyi aje kuneka ibyaberamo se wenda noya ko biri kose afite ukuntu yanetse kugeza bigeze muri parking ngo po ariko hari kwibazwa ngo ntihari icyuho mu bari gukora amakosa bavuga ati maneko ntihari yari kundeba maneko se reka nkubwire impamvu mbere yuko tuza kuvuga minisitiri mushya w'ubutegetsi bw'igihugu hano ariko ngiye kubasomera icyanditswe mu mubwiriza abakungo mimwe barashira hakaza abo kuyindi ariko isi hora iteka iyi minisiteri girite waburetse abantu abakungo mimwe barashira hakaza abo kuyindi ariko isi horaho iteka umubwiriza rimwe igice cya mbere umurongo wa kane bivuze iki Professor Shaka twasebukwe Sebukwe hari mu kazi ni nibyo mvuga ariko arakora hafi yo kwa Sebukwe buri ari nka kera buri atarashaka twavuga ko yatahiye ngaho hanyuma urumva ariko mfite inkuru kuri kaboneka yo nzayambara nambaye bote kuko iza ameze neza se nibyo nashaka kuvuga
ari hakurya hariya ku ngoma mara turebera gutyo ariko ibintu bye nawe ntabwo ari biki ntabwo ngo bisengeye ateze afite ukuntu nyina abantu bo mu ngoma buriya mbanzi ngo ntacyo twe tubatwaye bo ku marembo ngo afite ukuntu ava yagera hakurya ati kontro bati pa bati po bati we mwiri mukuru mwiri mukuru umva ikibazo cyanjye nkora ku marembo ariko kankomeze ngaho singuwo eh ntabwo yagiye ari mu bantu bagiye kango ndavuga ati ibintu nibide abemera ibyacu mujya ha abigize ibi ababihakana nabo mujya abandi babyumvisha batiriya mvugo ntabwo ari ya ministri n'impamo shaka gezeyo nawe ngazana ibintu bya siyasa arabwa tumva kambabwire ibi byo vanga icyumba n'ikito bamwe mujye muryama kwa kandi muryame ninjoro ministri abantu batise nibigera muri gahunda y'intunza y'abantu bagize tushaka kugira atugo muzabyigaho cyamubireke mujye mujye gushaka maroji ngo namaroji agatuye nakamaroji agashyira afere irarangira ariko noneho hano ndaza rubanda rumpa induru rumpa iki urumva aba harimo ibintu by'intuzo bya komisiyo uwitwa magashe ndamusuhuza mpa magashe ni magashe magashe yagize ute yagize atya yikoza kuri cano ntazi yariyo abati ni gute unyamakuru nka Scovit nyuko avuga ngo ministri ni umukomisioneri umva we narabibonye baranyereza kuko ngo ntibakiba babaye inyamanza nk'izindi zose ngo baranyereye sinari nkusomeye ijambo ry'imana abo ngabo mu ngoma barahinduka ngo ibi bagenda hakaza abandi ariko ingoma yo ntigirite ntihinduka ministeri iracyaguma yitwa iyiki y'ubutegetsi reka nkomeze umuyaga uhuha werekeza ikusi ugahindukira ikasikasi uhora unyuranamo mu rugendo rwawo kandi ugaruka kuzenguruka mu nzira zawo umubwiriza rimwe gatandatu mwakira ijambo ry'Imana gatebe gatoki ureka rero mbanze mpubwira ikintu iyo bavuga gatebe gatoki ukuntu biba byagiye hasi hejuru mbese uwagizwe ministri w'ubutegetsi bw'igihugu ninde Jean Claude Nsabimana ni somizina ariko ubwo ni gutuma utware mushya utangira ushaka kumwikiranya nyoboka bitinze ni nacyo kibazo ufite ubu se turi hanze abandi batarimo ndaje musabye imana nuko utangira uyasome neza Perezida Kagame yakuye gatabazi ku mwanya wa ministri w'ubutegetsi bw'igihugu uyu musabye imana ninde yari PS oya kuraho kurahuzana ya nkuru ya kera kugihe bandika batu yabaye vice meya wa Musanze buracya bameya wa Musanze akarere kabaka iki akanyuma irihera kwigiraho biri bungore niza tanzanye kuzana mba sinya niza nshyira mu ijwi rirere ariko guretse mbere yo kushyira mu ijwi mba nsoma ibyanditswe mbirangize noneho abo bose bazakubaza bati mbese nawe ubaye umunyantege nke nkatwe mwakira ijambo ry'Imana bene data haleluya oya sindi mansoma ijambo ry'Imana abo bose bazakubaza bati mbese nawe ubaye umunyantege nke nkatwe uhanijwe natwe Yesaya 14:10 Yesaya nawe yarushane uwo abantu bose baguye cyangwa begujwe bariho baramubaza bati nawe wabaye nkatwe gatabazi yakira ijambo ry'Imana n'abandi nkawe kandi uzi amakuru mfite inyuma bariyo oya ariko sinari nakubwiye ko inama abakabonye se si w'inyuma uzi ngo ntihari yabandi ndashya impamo ya Mungu dore impamvu nka bamwe bari gukuruka inyuma ya IPRS reka mbanze noneho mbabwire urumva saro tujyamo tugake uzi iby'iyi saro se ndaje mbabwire fete yahabereye iyo kuri iyo ntuza bari bavuze iyo garden abereyemo fete abagore batunganya abana mu mutwe ndetse babakorana za durede byose ubwo aho rero bazagire bate bazageyo nizeru 7:32 hanyuma rero uyu rero mujyeyo muke abagore buri abagore badasa neza n'abagabo bari mu bashobora kuba bari ku bibazo nk'ibi ariko nagira ngo dusoreje ku ijambo ry'Imana rivuga ngo ese nawe abaye nkatwe nshuti rero ngira ngo nyuma y'icyanditswe muracyumva hano ngo baribaza cyanditswe oya urumva ikibazo kirimo
nawe baramubaza bati se nawe ubaye nkatwe cyanditse subungu ariko reka tubabwire iki cyo gusimburana cyo cyandikiwe abanyarwanda cyangwa na abafarisayo n'abakorinto n'abikorinto ariko nkisomeye abantu bintu ikintu gihari rero uyu wabaye ministre sibyo yabaye vice mayor wamusanze economique bajya umwumve gukura kwe ko nawe arakura nkuri ibi arajya mu ntera arakura nka wa wundi umurirura uyiriwa umurirura yaratinze 2024 sha ukaba umuyobozi w'agateganyo 2024 nabwo bagufunga nyine ariko we yarasimbutse arakabye nyine yasimbutse za etapa agenda kuriramo ahita yinaga kuri wa mwanya n'ubundi byari kuzarangira gihe nkwere ukuntu abantu bakuru vice mayor w'akarere ka Musanze buracya mu gitondo ariko agiye kuba vice mayor asanzwe ari umukozi muri ministeri y'ubuhinzi n'ubworozi yari umukozi aba vice mayor ushinzwe ubukungu yabaye n'umwarimu azi kwigisha arakomeje bukeye batubemeye ati ukuntu tubona umuzi rwose wabameye umwaka yabayemo mayor manda ye itararangiye akarere ka Musanze kabaye akanyuma mu mihigo Ijabo Life Center ni umujyanama ku myitwarire yirukana umuze mu mubiri ugaca ukubiri n'indwara za hato na hato egera aba bahanga rero bahanga muri iyo mihangayiko ituruka kuri stress cyangwa imirire mibi mu Ijabo Life Center baragukorera reflexology ariyo nkangura myakura detoxification ikura imyanda mu maraso hydrotherapy igabanya ibinure n'umubyibuho ukabije ikanasohora imyanda mu mubiri aromatherapy hashya indwara zifata imyanya y'ubuhumekero ndetse na massage ivura ibibazo by'umugongo n'andi mavunane. Ijabo Life Center bakorera i Kigali iruhande neza neza rwa gare ya Kacyiru ahorohewe buri wese kuhagera. Hagamijwe rwo korohereza abaru bavunya bihuburera na Gakenye, Ijabo Life Center bafungurisha mu Musanze aho bita Teta Goshi kuba Yehova. Wanahamagara kuri 0 7 8 37 30. Amagara mazima igisobanuro cy'iterambere rirambye. Basabigize. Uwo niwe ministri wabaye ubutegetsi. Basa niwe uburyozwe. Hari byo hari uburyozwe burimo muri ibyo bintu navuze. Uburyozwe rega bukomoka ku cyaha kandi hano nta cyaha muvugaho. Nyine wagira ngo yaje itashyira akarere ku mwanya wa nyuma. Nyine imikorere yatumye kabakanyuma. Si wowe wari uyoboye se? Ndo yasimbu yasanze yarabizambije. Hanyuma se amenye mutuzi isabanziriza kanyuma. Ndagira ngo mbibutse ko no kuri uwo mwanya ntabwo yariye manda ngo irangire. Urokirisa umutoza mushya akaza aje guherutsa ikipe. Urabona ni nk'ibi. Agenda bite. Nizere ko bitazaba nk'iby'amavubi. Urabona amavubi yirukanye mashami. Mashami niyo nigufwa. Buretse mashami atoza amavubi. Ntibakinye ibintu byacane ntibyarimo umuntu usimbuka w'ibisatsi w'umuzamu ngo bakaza gusanga nk'akantu ko ku mugongo w'intuzi. Umwana wari uzi akazi rwose. Bugacya nyakubahwa Repubulika akabasanga hari akababwa ati mukomerezeho biciye kabiri bati nta cyashoboye bakamushyira hanze waje we ntabwo byarangiye ubu imikino yose ntibayireba kuri televiziyo yari imize bunguri noneho ijambo ry'Imana riravuga ngo bari abanyuma ngo bazaba ba mbere uyu mugabo wabaye ministri ngo kandi kongera igasubiraho yavuye ngo ibintu bihora kongera igahinda arangije amaze kugira akarere kanyuma abagovernere babati oya kwanza gakareka imu kana kudindize hita uyobora intara abagovernere ubere kuko bayobora abantu intara y'amajyaruguru ndajya murebe ukuntu bano bantu bazi gusimburana ibigwi bimwe se gatabazi nawe yayo wacyuye igihe ubu noneho ndamuvuga ntashyizeho nurabure niho nurabura gutabaza Jean Marie Vianney niho nurabura ni ntuzi nyine nawe niho nurabura hasebe kakanye bya bwavehora oya onurabo gatabaza yes noneho ajya ayobora intara uyu mugabo nde wabaye ministri w'ubutegetsi Musabyimana mu ntara ararara ntiyirirwa ararara ntiyirirwa akumenya bajya umuntu mu bushobozi araza bande PS muri mabanga uhoraho muri ministeri y'iki
y'ubuhinzi n'ubworozi yarasimbuye Sanganira Sanganira gusasize muri ministeri y'ubuhinzi n'ubworozi dushonje baratubwiye ngo dutere imvura iraguye igihembwe ntabishye inka zigize zite inka 500 zimaze kwicwa n'uburenge n'uburenge nibiki ariko ibyo byo biri muri lab nubwo bafatanye ariko niho yarari ariko andi makuru ngo agezemo hariya mu bintu by'imikorere izuba ritumara iyi myaka oya size abantu mujya mukurikira iyi nkuru tuzayikoraho undi munsi kuzabishakira umwanya itariki 10 z'ukwezi z'ukwezi hazabagukegeranya urwego rushinzwe ikigo statistique cyangwa ikibarurisha mibare mu Rwanda kigaragaza uko ibiciro bihagaze uyu munsi basohoye ko biri kuri 20.1% kwijana ugereranyije n'ukwezi kwa 10 k'umwaka ushize bagereranya ukwezi kwa 10 k'umwaka washize ubwo nuko 2021 ngo nuko yaranga gasembuye n'akadasembuye ngo nako ngo kazamuhe ibiciro 39 n'ibice gutyo ngo kwijana ibyo ntacyo ngo baragasoreshe kazi noneho rero uwo ni ubaye uwo twavugaga ubu niwe minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu asanze iki mbere yuko tuvuga icyo asanze tuvuga icyo uwasimbuye minisitiri Gatabazi wari minisitiri honorable yikoreje mu nteko aravuga abazi ibibazo abantu bita b'inteko icyuya kirabira uzi ikintu nkunda ari abantu bo mu nteko uba yaragiyemo yarakamejeje abaza abandi ibibazo iyo bamubwiye baticaraho ubibaze icara hariya nawe uzagaruka hano tubikubaza amira nkiri ntabwo mu munsi nyansiyene muramwibuka azengereje abantu kandi barabazi ngo twarabyibagiwe ariko yarasohotse ageze muri Minaroc areba umusaza barabimuha yasanze umusaza mu kigo cy'inzerereza akajya mutuka kuri nyirasenge barabera azenguruka abona ubu yibera mu biro bya minisitiri w'intebe hari ahantu haba harimo akayaga gakondo cy'ukuntu aratuje ukuntu ariko nacyo reka ranze mbabwire Gatabazi avuye muri iyi ministeri bamujyanye kuba oya dore uyu nguyu asanze ibibazo mu butaka asanze imirire mibi n'igwingira mu bana ibyo turaje tubivugeho ndashaka mbabwire uwasize ibyo turabiganiraho minisitiri Gatabazi yumvikanye mu rubanza rwa Bampuriki Inyamirambo nzamumvunira intambi muntera imijugujugu ngo namutse ntaharitse twamuvuze mu rukiko ariko reka mbabwire amakuru yo mu ngoma rero sinarindiyo arandi se arenzori urabona ku munsi ngo kongere yateranye sena nababwiye ngo RPF ifite akazi ejo bundi ikiganiro twakoze hano igihe yasohoraga imyanzuro 13 irimo abantu ngo bareke kwikanyiza n'uki koresha ibibazo ni gusa nakunze ukuntu perezida ya nawe yaje kumenya abandi bavuga ngo muzi ico ndico ngo baje kumenya icyo bari ico rero twaje kukimenya ariko ngo twanamenye wavuze ico ndico muri iyo nama rero abari bari bamwe muzi byabaye ariko ngiye mbavuga ibyavuzwe murabizi ko mba ndi ku marembo y'ingoma ngo abantu baravuze baravuga ariko abantu bakibaza bati ni gute uyu muntu muri dosiye atarimo ariko ndagira ngo nongere mbibutse minisitiri Gatabazi sara cyari minisitiri honorable Gatabazi nyakubahwa Gatabazi yumvikanye mu kibazo cya Bampuriki nacyo kitigeze gisa nkaho gitanze ishusho ndagira ngo murebe iki kintu gikomeye sibyo mutekereza anniversaire y'abana b'imyaka 2 kubonamo abana b'imyaka 2 batambatamba ku mbuga batazi n'abaje mu birori habe event isa niyabereye kuri iki ku gisozi muri romantic ya garden iyi event ikitabirwa n'abacuruzi bakomeye ikaba yari irimo abaminisitiri babiri minisitiri Gatabazi n'umunyamabanga wa leta nawe bari minisitiri wari Bampuriki abantu bakanibaza bati se hano hajemo komisiyo baravuga bati yewe nje mpima ibiro byinshi mu mwanduru uyu nguyu nzaparika uko yaparikaga iyi kamyo njye uzajya uyitwara iyi ngiyi po ntabwo ikintu kigaragaye minisitiri uri hano ntabwo yari azi kureba muri retroviseri ubundi umushoferi uparika asubira inyuma atazi gusoma Said Mira hano byanga bikunda uragonga iyo warangije gusoma aha usoma n'iyi y'imbere kugira ngo urebe inyuma hari igihe inyuma haba hari ikintu gihagaze kitareberwa muri iyo ku ruhande
Semana. Ariko we uziko misobane nkumva n'amategeko y'umuhanda nzayigisha n'impuguka. Cyapapa rwanda tuba twibitse. Zagera runyigisha ubwo mwarimo ari hafi. Iyo nkuru ayibamo. Urumva n'ubumba nkibaza miliyoni 3 zasigaye kuri reception muri ya hoteli ya Rezo. Zari zandi. Kumva zabuze. Ako mudukurikiye ni mu mumenya uzamumbwire. Kakarawundi yakajyanye mu modoka. Ha icyo icyo kirarangiye. Eh. Urabona mpabwa namaguru. Nyamara hari ukuntu ruba rugiye abandi rutibagiye abandi. None se ku hako nacyo. Naguye ngo iryo muhini yo totere. Ese kambabaza ubundi mwe mudukurikiye. Muri ku gatebe ku gasambi kuko iziri inyuma ko arizo nyine. Amwajya muzana utumatera mukajya mwirambika wara abantu baba kuzimbavu ntizikurukire ku gasambi. Ubwo gashitingi bagaseri tente. Yariko rano mu gatente byaba ari sawa. Teraga tente. Ese ubundi ubu murabona 2025 turi bibone na 5 ku buryo. Mu minsi ingahe munani. Reka nkomeze. Sibyo? Ndagira ngo mbibutse mwibuka Minisitiri Gatabazi mu rugendo rwa nyakubahwa Perezida wa Repubulika yakoreye mu Majyepfo n'Uburengerazuba muri Nyamasheke, Nyamagabe na Rusizi. Na za Ruhango gutyo. Aho ni Amajyepfo nyine n'Amajyaruguru n'Uburengerazuba. Iyo mbizambije Perezida mvanaho hari ubwo ngisha inama narubwo mbaza ngo no ashobora kungira inama ashobora kunyihanangiriza. Uye turindangare. Turindangare. Ntabwo bavuze ngo aho twararangaye. Turindangare. Dukomeza kuyoborwa. Ariko uyu muntu ntagwa yemera ko ari indangare ajya imbere turakurikira kiya mungu. Gusa bibaho. Turashimira ko babasanze natwe tuba tugiye kuyoba. Icyo ni kimwe. Abaturage babajije ibibazo Perezida. Nubwa mbere mu mateka y'u Rwanda habaye ubwami n'abandi ba Perezida. Ubundi umuntu wese iyo ageze imbere y'umwami cyangwa ya Perezida niko gukira kwe. Ufite ikibazo? Kiba kirangiye. Numva ngo niyo ukibaza amacuri. Perezida uzi ko ari cyo akavuga ati nabwo mujya mwibuka ntuza uzaribara. Wimusanze. Mwana wanje baramwishaba mujyana mu gashamba nitwa uzaribara nde? Wimusanze. Yego. Uriya mubyeyi igihunga yari afite byatumaga Perezida atumva icyo avuga ariko ahamagara umupolisi urahati yes. Igira hino fasha uyu mubyeyi arimo aravuga nk'iki ntago bavuze bati ugiye uzagaruka wamenye kubaza ikibazo oya bamufasha kucyumva kandi Perezida aramufasha umuturage abona ubutabera bw'umwana we sibyo uyu mugabo biravugwa ko Minisitiri Gatabazi yaba kiri Minisitiri wari Minisitiri ndega hashize amasaha make kandi nari navuze ngo ndaguma mwite Gatabazi urambuza serumensiye Gatabazi reka nkwereke reka nkomeze mbe mvuga Minisitiri kuko kugira abantu bamenye uwo mvuga oke nta bivugwa ko iyo abaturage bagaragazaga ikibazo imbere y'umuyobozi nka Perezida aho kugira ngo aze kuza afatanye n'izindi nzego nk'uko wamushinze ngo ashake igisubizo yazaga kamiza nkeri ba baturage akabisibanganya ahubwo agasubira yatanga raporo ivuga ko abaturage buri ibyo bavugaga twagize kuri tete dusanga nta bihari urugero rurahari ejo ntabwo nari gacura bwenge yavuze ngo ukibakambe negamye nduhuke mugabo ati ibi byose ndazira Gatabazo kugira ngo ankemurire ikibazo nari ngejeje imbere ya Perezida wa Repubulika nkuko yamuhaye iminsi ibiri komeza tahubwo nyuma yaho yahise ateranya ribu ateranya n'abandi bose bampimbira ibirego ndaho mbireba kugeza ubwo bashyize hano tubundimo ndazira Gatabazi mutekereze niba umuturage ashobora guhagarara mu rukiko akavuga ko afungishijwe na Minisitiri nyuma yuko agaragaye kuri televiziyo y'igihugu avuga ko umuntu yananiranye bada sangiye ikise nta n'imbibi urabona nk'uko nta n'igisanira nta n'imitungo nguhe urugero nk'uko umuntu uri ku rwego nk'urwe agafata icyemezo akavuga ati nanga Sikovia ndamwanga nk'umuhangi wa bunyangiriye tuzahura kuri gutera umweraho nta nama warema natumirwamo wabumpora iki asanga bafite avuga ubwo bati urimo urangira amajanja kuzansimbura wenda akose Gatabazi n'uriya mugabo oya sinkubeshye ejo natori mu rukiko umugabo yavuganye amarangamutima avuga icyo Minisitiri Gatabazi yamukoreye mu rukiko abibwira umucamanza ati ubyumve neza yewe nanabisubiyemo n'ubu nongere mbibasubiriremo kabone nubwo natori yaba yarabajije ibintu bitari byo
nk'umuyobozi yarakwiye kuza akamwicaza akamubwira ati dore ikigaragara ikigaragara icyo zakoze dore n'iki dore n'iki n'iki none ubwo inkiko zemeje iki kintu tugiye kugufasha tugushakire n'abanyamategeko basubiremo dosiye yawe turebe niba koko ibyo uvuga ari ukuri babihuze nibisanga amategeko afite icyo biteganya tuzabigukorera inama ya mbere yakoze yari irimo ribu Inama ya mbere aho bari ari kumurenganura. Inama ya mbere yatumije ministri Gatabazaho kugira ngo atumize inama ike muri bibazo by'abaturage batumije inama yiguko. Ibibazo birimo ni cyanatore. Abaturage bavuga bati ibi bintu murabona twabyemera dute. Biguko babirangiza umuntu baramufunga. Gusa sinkubeshya. Sibyo? Iyo nkuru simwe. Ese murahari cyane ibyo bindi byanyu mbe ntashye. Munataha. Hano cyakora abantu bagize ibyago bampora icyarafunze Gatabaza arasezerewe uya bampora ikise ntari hanze yasabye nubwo yaba ari hanze ariko arafunze mu bundi buryo hari byo te uzi impamvu nshaka kukubwira Gatabazi bamwirukanye cyangwa bamushimbuje bampora icyafunze hano hari abacuruzi basigaye mu mazi abira ntabwo bari mu mazi akonje oya ahubwo bashobora no kwiruhutsa biruhutse cyose. Ubuse diro zose bageragaza banyunyuza amafaranga zacaga kuri bana. None se umukomisiyoneri aravaye. Mwese ntabwo muzi gushaka inzu ukuntu bigora. Akandi kantu. Uzi none iyo wicaye muri guhamagara utaro. Ndashaka inzu y'ibyumba bitatu na saro ariko apartment igeretse iri mu gice kimeze gitya. Ahubwo se bakwe bakuru baravaye. Uyu wese ko hano habagamo n'umukwe mukuru. Umuvugizi se. Uwavuga ati nzakora ubuvugizi. Undi ati nzakubariza ariko yaramubarije kuko umujyi wa Kigali watanze icyemezo. Nyakubaha ministri Gatabaza yagarukaga muri uyu muhigo cyangwa umwanzuro wasohotse muri 13 yo muri RPF yavugaga ngo abaturage mu kwisonga mu bikure kururimi inde muntu wabivugaga nka wese yahoraga ikintu cyangwa abaturage kwisonga ariko none ntabwo wabikuye kururimi barabikorofye none hari ukuntu biba biri kururimi ariko none bavuta ikambikure kubirimi mbite munda mbimiri Twizere ko Jean Claude muturage tagiye kujya kwisonga gutyo agiye kujya mu bikorwa. Agiye kubanza mu bikorwa. Oya uyu wese ndi bumuvugaho ibintu byinshi ko agiye mu kazi. Ariko agiye muri ministeri abantu benshi iyo bajyamo babere kubanza gukoropa. Banza koropa imyanda basizemo byagorana. Ubundi wenda ze kuza gutera intebe neza. Urumva ikibazo Gatabazi yanagize? Yarabanje avunika igufwa. Cyakaguru hateze kumbona adacumbaje ari guverineri kumbona adacumbaje aravunika hari n'umunsi yahereye umwuka ushiramo basubizaho bombone ikintu byabayeho none igihe kizanza muko agira cya ahembutse twaguha umwana avuga ati byanyuze batati namwereye abarahembutse katubanze twumva uyu mugabo noneho ngaruke mbabwira ukuntu yahembutse igiciro cyo ndabizi uragishima rwose oya barabanshimiye Petero show iwe ni mpamota yo muri aya mangazini bakundira ibikoresho birambana umucyo wabyo nka frigo kwizimyera amapana ateka n'amavuta imashini iteka kawa aba bantu baherereye mu mujyi ngo habaye no kamashini gateka kawa Nyuma gateka umuceri niyo kikawa. Oya nta kintu kitabayo. Ariko ubundi bwa basirimu niho. Ubundi n'amaterimusi menshi cyane meza. Oya ubundi abasirimu niho muhahira cyangwa bamukira aho mwiruka umujyi. Baya bajagaja ku mujyi. Noneho kamubwire. Mugabo si nk'ubwo ukuntu ahwere agahembuka. Ati siko umwe nagenda neza nta twajyanaga mu mitanda. Haso itangazo rivuga ko ahagaritswe ku bugovernere kandi afite ibyo akurikiranyweho. Eh, byabayeho. Araza no kuri twita ati nyakugira imana mubyeyi 2020 ngosha yikubita hasi aratakamba ati nyakugira imana undebe ungirire impuhwe ahuze ikintu cyambabaje n'ukuntu we yatakambira umukuru w'igihugu amushimira ariko anamubwira ataho nakosheje mu ngirire imbabazi umuturage agera imbere ya perezida nawe agatakamba nk'uko nawe ajya atakamba akagaruka uwakagira ate akamuza ibyo kamumiza nkeri
ntaje azu umugabo afitemo ibintu bye bya injari urabona ibi ngibi byo kuvunika cyabakinye urumva nyine umukino none agomba gukina yigengesere gusa hari ikibazo umuntu ushobora kuba arambagiza abayobozi biba ari nka kera bajyaga bavuga ngo umuranga yari hariho ari buzarange umugeni umeze nka wa wundi Sofia ajya aririmba umugabo w'inganzo abantu mwibuka iyo nanga muyimbwiye hari ushaka gutanga umugeni mubi babara muzamuye bamushyize ku isonga abaminisitiri b'ubutegetsi bw'igihugu ntamaze kumuba avuye muri njyari we yaje acumbagira nubagiye rega atarakira amaze imyaka ingahe sinkibiri se niba none se uzi ngo iyi minisitiri ntina niyo abantu uzi ngo wasimbuye se ntiyamaze nk'iyo yari amaze we yarameze amezi 60 ameze angahe gutyo niyo myaka nk'ingahe abaragiye gusuza ikintu gihari gatabaza asize ibibazo n'ibibazo asize bameya barize kubeshya abaturage kuko nawe yabeshyaga yigishije abantu buri ikintu cyitwa kubabeshya akaba afite ukuntu azi kuremesha inama akabyina ku murongo w'imbere ariko uzi ikintu gihari abaturage b'iki gihugu n'ubutegetsi bwa RPF aho bugeze ntabwo igipindi gikora ubu kandi abo biba ubundi ni nabo bafite abaturage bacu tuyobora birirwa biyuha kuya bakora bagahera saa 12 saa 11 za mu gitondo bakageza za nimugoroba ntabwo bajya muri ibyo ariko sinzi indwara barimo rwose abantu ndetse bicaye bakigenera ibyo bigenera bazajya babona buri kwezi bazajya bagera bate ubu imisoro y'abantu bose ikabanza igatuza imitima yabo hamwe kugira ngo tugere amahoro buri munsi akabanza akishyurwa kugira ngo bataduteze ibibazo akaba ariwe usubira inyuma akora ibintu nk'ibi kuva hamwe kugera ahandi kuri kimwe ni umururumba ni ukudahaga ni ukutanyurwa ariko hejuru y'ibyo ndabizi ko atari twese tubirimo uko turi aha ndetse abitwa ko batabirimo ndibwira ko ari bo benshi ariko murabibona murabizi mugaceceka koko ni nayo mpamvu bababwiye ngo mubikure mu magambo mushyire mu bikorwa hari undi muntu ntegereje kandi bambare bazamuzana ari ku wa mbere mfite imbaraga hari ukuntu ku cyumweru mba niriwe nsenga nkajya mpamagara uyu muhungu wa Mariya nkamubwira nturengere mubyeyi udusabire kumwe utegereje kwakira se hanze ndimo ndakubwira ngo hari imodoka barimo bashyushya zigiye kuva muri parikingi yari yanditseho VVIP urabona hari ukuntu kuri minisitiri wanditse honorable runaka minisitiri of reserve defense ubu hari imodoka barimo bashyushya yenda kuva muri iyo parikingi y'agatabazi iyo yageze muri parikingi yiwe hari abantu barimo kurya pompaje bagiye kujyayo bandi najyaga ndaguza imitwe ntawe byihorere wikwigora uyu munsi twiriwe tugowe twiriwe dufite akazi gatabazi asize abaturage bafite ibibazo bingana iki ibyo uyu mugabo asanze ese ko ibi bibazo biharira hari ibyo bibazo biri mu igwingira mu bana ahubwo icyo mfite nibaza nk'uyu muntu yafashe agatemera ahita akaba agafunga nari ngiye tuzarebe mu rukiko ejo bundi nari ngiye kuvuga ngo baramurekura ni mu gitondo ariko nibuka nuko hari abatongera ngo baburane cyangwa batange izindi mpamvu uyo nyine ubwo umucamanza ashobora kujurira ariko nuko umucamanza akurikiza amategeko ashobora kujurira kiracyemezo ndabiba kitamunyuze icyatangwa ejo bamurekuye ntanyurwe
atamurekuye ntanyugwe shobora kujurira uri nduvuga ngo yakundaga guhinga mu mirimo yahawe wigeze wumva hari mu mirimo ifite amazina wigeze wumva hari umurimo muho guhinga nyine bamubusanyiriza gubundi bajya no kubaha ibintu bitajyanye n'ibyerega biyumvamo uvuze ngo ministri birutaje kwa muganga aho uriya vice senate nawe ajye kuvura nahunga nibo bavuze twabuze abandi abahinzi turabafite bamanuke bajye kuri tere sawa none se ubundi siho turi kuhurira ibintu reka nkubwire ukuntu ikintu ahuriye no ku mazina y'aba bantu ngiye kugusomera gishobora gutuma aba ambasaderi ikizi mukaruriza muramwibuka ambasaderi ndimo ndababwira babaye ba ambasada ntiyayoboye umujyi wa kigali muribuka ambasada mukaruriza yigeze no kubaho minisitiri ushinzwe imirimo ya East Africa abadepite bagera I Kanombe atarabimenyesheje leta ko iyo nama izaba bazi atarabitangaje ndungire hari abatashye ambasada muramwibuka nawe kuri Twitter ndimo ndashaka kubabwira impamvu nawe yamuba minisita Gashumba muramwibuka kuri COVID arabatashye ubu na ambasada Shaka kugipira professor kuryoshya rwose katubwiyatumva yarama makuru mbahaye ariko reka mbabwire nandi makuru ntabwo yatubwiye se ko tuzakodesha rogi n'ibinzu zitadukwira umuturage azakabaza professor bati uyu muturage yanze koga niki akavuga ati muri bazi ni gute se umuntu yanga koga umubira ruwe akuze umuministri mujya kuganira mu banyamakuru akaba amakuru yahize nyuma akavuga ati off record reka mbandi makuru ayo niyo ntawumva none siyo yabaga yiske wakubwiye nyine ni off record none siyo mwabaga mwafunze recorder nubwo nk'ubwanyu bwarafungaga nyine yagumana akakubonera mukumva mu nacyo yatubwire noneho ntakiri ministri uramutinyira iki se yatubwire ntaramuva aya atagi tuyihorera atanzukana ati ko ntawuvuga ibyabereye mu nama ntabwo wari uhari shaka nimo mwibuka eh muri buka Rafiki yetu businge minister of Twitterman ariko akabumujya macyaro man of the people yagukaragaga n'umuce yadukubitagamo turawundi twimice turawundi twimice ariko nawe murabyibuka ajya gusimburwa ariko igihe cya businge hajemo n'ikintu cyitwa ngo inzu y'umuntu w'umugabo wo muri Congo wigeze no gufungirwira he noneho biraza ukari uncanganyikisha isuncanganya ngo ibintu by'ikoro urangiza uba ubayikizungereza hari ibintu byo muri Kongo umuntu baramufungira he noneho baragaruka hari umutungo ikigali noneho businge noneho ntuza biragira nuko urumva mbuze icyo ntoramo hari nindi hari ambasada uyu munsi musoni ntabwo mwibuka umugore w'ikizungereza muri rege muri abantu nka hose hari General Kayonga we nta nubwo nzuko byarangiye ambasada mu Bushinwa hari n'undi wabaye ambasaderi arahunga bihwaniramo n'ubu yarakomeje ari nawe ijambo ikigarasha rikomokaho nuko epfiyo Kayumba generali hari n'uwagiye agiye ngo ajyanye amafaranga y'ishyaka ryambara ibintu by'icyatsi kibisi mitari ngaho nawe mwibuka ngaho hari ambasada Gatete nonaha miliyari ebyiri ribikora iperereza bigeze muri UN network irabuza barariparika ntibira turamenya niba bishyinguye cyangwa byaraboze uretse no gushyingura bakuyikiriye aba bantu bose mvuze mwumvise nta sano bagirana na Gatabazi ku buryo nawe bamushakira ambasada akayijyamo bigahwana bahagororewe kuba ambasaderi buri uzabaza bari muri guverinoma nibo bazi icyo bita kugororerwa hari n'umwe muri bose nyine aho biri kurangira nabi se ntibameze neza nyine ikibazo navuze ko barangiye nabi aha rero na Gatabaza araza ku rutonde rw'abashobora kuba oya bizagorana ko umuntu wari ministri bamushyira mu kigo iri akaba umuntu byagorana ko abadeje kuko byaba bisaba ko tekinike oya urumva iyo uzi icyo bisaba nta muntu utari bugire ubushake gasabo se si ntashye aya nagare gusa nyine byaba bitangaje hari icyo gihe twaba tubonye inzira nziza yo kugira ngo wari ministri Gatabaza afite inzira eshatu kanzibabwire ashobora kuba ambasaderi iyo yo ngenda ikatamo kuko hari ibintu twahita twemeza ashobora kumuba ushingiye kuri abantu navuze bashobora kugira n'isano ariko hari icyo ahuriyeho na Musoni urumva we yasabye abana ishuri Musoni we yirukanye umugabo mu rugo no muri biyo biranditse ko ruko bizarangira
mugabo yiruka utuma umugore undi mugabo kukaza gasigara ku rugo rwe hari uko Imana ibikora ngari uko ibigenza icyakabiri amaze kubamba kutabaye ambasaderi bashobora gushaka ahantu hirya iyo tutaza hariho bapfa kumunegeka buriya mu rugo ntabwo ari heza hari aho haryo hari ahandi hantu ha gatatu ariko ntihakabe dushobora guhurira Kagarama cyangwa Nyamirambo ari gutembera ari gutembera nkuko na ubu uyu munsi nari nagiye kugeza ubakubwira ko Reyo yakinnye na Peri ko naciye Kagarama nkomeza nkajya Nyamirambo kandi uzi ko ibihangange byose bihagurukira muri Ginani parikingi bose ni nk'ikibuga cy'indege bahagurukira Kagarama buri indege yose mu Rwanda ihagurukira Kanombe sibyo cyangwa Rubavu cyangwa Rusizi ahasigaye za zindi zo mu Kagera n'izindi tuno utudege duto cyangwa izagisika no mu byatsi ariko nimo ndavuga indege zitwara abagenzi twese tuzaho zihagurukira nawe rero ushobora kwisanga hagurukiye muri parikingi ya Kagarama Kicukiro Yesu Kristo ariko Imana imworohereze ndatashye musabe rwose naza tuzahurira ubuhinzi ndatashye kandi ntimurambirwe ndaje ndabahunda ugiye gusohoka mama ya mungu barimo barashyushya moteri twizere kare nawe nayo nguko ejo tuzababwira urya iminsi mikuru nabi twizere ko nta wundi ejo tuzababwira uko urubanza rwanzuwe ku rukiko rwa gacurabwenge aho wari wikubise imbere y'umukuru w'igihugu amubwira ngo amufashe akanamwemerera ubufasha agatuma wari wizeye amakiriro muri gatabazi agatuma gatabazi ngo kuri yajyaga ntuma ati mwana wambuze uwo ntuma ndagutuma nge ndumva perezida yarakwiye gushaka undi amutumaho utaruriye ngayo mwese yarakoroza inzu uriya nakunda gusa nyine urumva kuba abantu bararebereye ruswa iribwa ku gisozi igakomeza ikagera kuri ya hoteli Legacy abantu bagakomeza bakabihishira iyi hoteli uyu munsi yongeye isubirwaho mu rubanza hoteli imaze kumuha imanza nka zingahizamo kariho baba ariko hari ibyo byo ntabwo nzi impamvu imodoka zihaparitse zishobora kuba zifite hari nk'umuntu kuri ya hoteli ufite imfunguzo z'imodoka nyinshi ku buryo bitagombera ko nyiri imodoka ari utanga kontaki ku buryo buri wese ushaka iyaba bagendaga utanga kana amanyango hari umuntu iyaba bagendaga n'amaguru nari bugire ngo abantu bahahurira cyane kuko abari hafi nibura yo mu gisimenti kandi nako yo yaremera kandi habagare wenda bakavatika duhure hafi aho twabona icyapa cyangwa wenda akavuga ati hegere ku gisimenti tuzaba tujya ku gisimenti wenda duparike hariya ngayo nguko turatashyira nshuti bakunzi mwabanye natwe muri ikiganiro minisitiri Gatabazi asimbuwe atyo byikubagaho ariko bitatunguye benshi kuko muri kongere ya RPF mu mvugo zari zihari kandi bavuga baganira bakamuvuga mu izina izina bakamuvuga mu izina ko nabyo twumvise mu itangazamakuru nese hari ubwo mwariyo usibye njyewe uburaho ku muryango ndungurukayo siyo kare mpamvu nababwiye ngo mfitanye isano njyewe na Maneko ariko apana uriye ufunze nongeye kuvuga nti ndamwihakanye kazi gushoke oya Maneko kuko urumva ngomba kujya ntiyavuze se ko arengana ziri ubusa atigeye rwose mfungishwe n'umuntu we nafungishije ahubwo ako kantu kaba kajemo ntabwo ari nacyo kibazo gatebe n'agatoki ntabwo ari cyo kibazo gusa gusa bari mu tuntu tw'imijugujugu kandi ushobora gusanga nubwo afungishijwe n'uriya operasiyo y'ibintu byo muri Legacy birimo abaminisitiri benshi n'abacuruzi naho bamuzanamo kuko ari mu bantu bakoze plan yo kugira ngo bari abantu bafatwe kuko nta n'icyaba mu mujyi wa Kigali atakizi kwanza ngayo nguko uyu Samu rero mutungirehe n'ahanari mutungiye ndabashimiye ngende Scovia Mutesi komeze kugira ibihe byiza hanyuma nimuze mutera agatebe nzajya mbabwira umunsi ku wundi minisitiri wabaye minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu n'imirimo twagiye tuvuga cyokora ari mu gihe hari n'umunsi yabaye wa nyuma nimwumve ngo nuko uyu munsi ari we wa mbere cya cyandikwa kinkoza ahantu amen cya cyanditswe uwe ngo bacana n'abasimburana uko ibihe biha ibindi nuko Bikira Mariya rero mubyeyi wa twese udusabire ku muhungu wawe kugira ngo uyu minisitiri mushya aje atworohereze kugira ngo aka kazi natwe tukashobore nakavura kaboneke Abatabazi yari yananyimye interview mwirirwe.